wampaye ji? Ntabwo mbikunze. Si? Ibi biki waza kuba wampaye ji gusa kicara hasi akoze amakosa? Ntabwo byine nakwiye no kuza kwicara muri salo duhaye tuyica. Base ningenda uzumva utuje. Cyane ugera no nguna kumva neza. Nibyo bizaba. Ujya kuzana ibikapu byawe vire mu rugo ugenda. Ikindi noneho nawe uziranye na mabuje wawe. Abega mu bw'iki kintu. Wavuze ko yenda bafata nk'inshuti mo gake ariko. Nava nakagenda mujyane. Sibyo musubiriremo. Ase shadi. Nizite ko mbona yagira ngo ntabwo uri umukozi nawe muri uru rugo. Yego kuba wambaye ibyango byose nyine bifitira no makeup. Ese nabuze ko boss agiye kuza. Ibyo se bihurira he nuko boss agiye kuza? Saba ina mama waje wacu akazi. Namusabye akazi nyine natazi yuko agiye gutanzana muri uru rugo. Ubwo rero njye ntabwo ndi kuri level yawe. Reba nyine nawe ukuntu hanyuma se niba utarureta yarine kuza muri uru rugo, kuki nyine wemeye ukaza ukitwa umukozi we? Njye namusabye akazi nzi ko nyine atarakomora. Yo kara ahandi agiye kujya. Niwe nzi ko yanzanye muri urugo nje kumuyaya. Ntacyo ibyo ngibyo ndabyumva. Hanyuma nyuma yaho waboneye yuko akazi gahindutse, kuki nta kintu wakoze ngo umuhakanire hakiri kare ugenda? None ntibaze ko ntunguwe kumva ngo impamvu meze gutya nuko boss agiye kuza. Hanyuma se gahunda yawe ni iyihe? Abizi nyine turi inshuti ariko nubwo nyine turi inshuti cyane. Yawange ko tutari kuri revime. Singenda byemera ndi mani biremeza. Mani. Nyine mani ura mu boss ndamukunda. Kandi nzakora ibishoboka byose. Mwegukanye. Ko ndamukunda cyane. Ndabizi ntabwo wambona. Mbabarira ndamukunda. Ahubwo ngira inama y'icyo nakora. Shagize ko ntunguye uratangaje gusa. Ibaze nk'icyo kintu mabuje wawe akimenye niyabimenyera ariko bitondera mubwire sibyo. Sibansanze muri urugo. Yego. Ura mu boss namukoreye igihe kinini, kwanza namenye mukoreye igihe kinini. Turaziranye bihagije no kurusha uko nabanziranye na mabuje wawe. Ikindi noneho nawe uziranye na mabuje wawe. Abega mu bw'iki kintu. Wavuze ko yenda bafata nk'inshuti mo gake ariko. No kuba nyizeye ukabumbwira ikintu kikurimo. Nanjye ntabwo nari ko kugira inama kuko dije nta nubwo tunangana n'ikuta. Hari na byinshi nabonye wenda wowe utarabona. Nimugira inama rero wihangana ubyiteho yumva. Sibyo? Icyambere cy'uri umukobwa ukeneye iterambere ryawe. Sibyo? Tekereza kuri icyo kintu nawe wumva ushaka kwishoramo. Wishyire mu mwanya w'ura mabuje wawe kuzanye hano mu kazi ari nawe mabuje wanyu nawe. Sibyo? Wibaze ngo ese nanjye ari nje bibayeho byagenda gute? Shamani va muri ahubwo wowe iyo mico yo gutekereza wawe wakabaye ko uyikuramo ukayisiba burundu. Uri kumva? Waba udashaka akazi ko muri urugo ukamusezera hakiri ukagenda. Ntabwo uzabura abasore mukundana ariko ukareka umugabo wabandi no kumutekereza uko byazakuviramo ibibazo. Ni banzi iyo nama nashaka. Okay. Ubwo utashaka wanyumvishije none se niba nkugira inama ukabutari kunyumva. Ese iyo nama ubwo bihuriye nibyo ndimo ndakugisha inama mbwire icyo nakora kugira mwegukane ahubwo ukambwira ngo muri. Rero ngiye sundi yatabura reka nkubwize kuri ntabwo nakugira iyo nama ngo yo kwegukana umugabo w'abandi. Ahubwo wowe ikintu ugomba gukora ugomba kugiramo inama ni ukuva muri uru rugo ukumva kajya gushakishiriza hano ubundi buzima wenda uzabona abasore mukundana muri no mu kigero kimwe. Nabyo ngibyo iri kujya ntabwo byakunda. Utazongera no kumva arabwiza nama nakubwira. Gusa
Ananiwe. Shadi. Shadia. Shadi. Ego urugendo baza njyamo rye. Ko bigenze kose ariko nta kintu birarangiye. Oh my god. Yego biratuvunya ko birarangiye. Sonko go bari. Karambe. Umvenda hano. Ndananiwe umve ngo ndananiwe n'ikintu cyafasha amakara kanje cyetse wenda ngoye nko mu nyanja y'amazi akonje. Komera. Itebya. Cyafasha muri kanje cyetse wenda ngoye nko mu nyanja y'amazi akonje iyo muri barafu ikintu cyafasha. Ndananiwe umve ngo ndananiwe mwitaho. Ese ko na pisine bubatse. Nyine proje igomba kuza nyuma yaho nyine ikurikira ibyagezweho nyine kandi ngira ngo ubonye ko nibyo tuvuyemo nabyo ubwabyo bitari byoroshye ariko ikiza ko bigenze kose byatuvunye byageze akizaza nuko byarangiye bikabigiye umucyo kajagari kabara abakine ari nkahazi baza kunesha umutwe abakine tugeze nabi ko higa abakine tukiza nk'abana ntabwo n'iki gutekereza no bateye nk'abana amazi nagusabye amazi nshaka nari nyagutumiye byinshaka amazi sinye nawe nshaka byinshaka ji nawe nsabye nshaka nawe nshaka amazi ese kutari wabingi oya ahubwo Sundiyata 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 wanzaniye akaji Zandara akaji nimbaga harira muri firigo nimbaga nimbaga konje nzanire niba cyaka kinyisha tuvuye mu ivumbi ngenda kuzanira ikintu ngo amagana mukozi nakuzanira ibindi yapi nawe nshaka amazi ese kutari wabingi nise wowe watumije amazi utanambajije na amazi ngiye nshaka akaji kuri firigo nyine gukonje ndaguze firigo kugira ngo ije konjesha ibintu byo kunywa nawe nshaka amazi macyaza muhoro amazi ni meza ariko akanya ni muri mode ya fanta na muri mode y'amazi nta kibazo ariko nta kibazo kirimo kanywera akaji nta kibazo Sundiyata sawa kabuze Naje. bose nyine neza mara cyane meze neza wicaye nuko meze biteze meze neza nuko meze neza yaho urugendo rwagenze neza urugendo rwagenze neza ariko rwatuvundi rwatuguye mwihangane Imana ishimwe ngo mugeze hano amahoro ariko ufite ikibazo akoze ikizi Latavana agenda Vanga agenda si wajya ugabanya uburakari ese ibintu narari byo akoze biki twamaye ji ntabwo mbikunze si ibi nyine ni biki waza kuba mayije gusa kicara nase akoze amakosa ntabwo byo nyina ko no kuza kwicara muri salo duhaye tuyicaye ibyo nyine banzuriye impamvu nanze amazi yawe reba ukuntu banzaniye amazi reba ukuntu banzaniye amazi nkaho ndi iki ndi ingurube sakira fata ngiye ku mazi kuri ngana n'ibyo ngiye mu rugo rwanjye reba ukuntu mayije nyine urafata umukozi wo mu maso aha amateko y'abagore uzi ko ufite ikibazo ambaho ufite ikibazo n'ukuri ntabwo ibintu bikwiye Sundiyata Sundiyata Jezina rimwe rirandya mu matwi Sundiyata wamwirukananye agiye umuntu Sundiyata
wanzaniye mashini nkareba ko n'amaraporo banyoherereje ku kazi maze igihe mwanya munini ndari kurebamo. Ese bita ko shaririye? Niko we nta mukunda pe. Umwangira iki? Simukunda nyine. Cyabagura mugira amatika ari. Numva namukunze. Umwangira iki zumuziki? Ndabona genda. Genda kusanga ntabwo ushaka hano muri salo. Iki kibazo. Sa. Gavana genda. Genda. Nusubuye cyangwa vipi zawe bitubuye. Sinshaka kuzongera kubona umukobwa amaso. Mukoze mashini ngo muberege. Ntabwo mwangira iki? Byonyine no kuba namukunda ni kigomba atagomba no kuba. Twakoranye imbere. Mugiye mari. Muco afite imico myiza. Mugiye mari. Mukoze mashini mu cyumba se? Ntabwo mushaka rero. Ntabwo mushaka. None yenda. Uramwirukana ava hanga. None. Asabika. Ni bikore. Abanyeshuri. Yabaje no mu mazi. Nabigereza kubona. Meze neza. Mfite ikibazo kirimo. Shaka iki? Shaka iki muri uru rugo? Ntabwo nsinani cyane ushatse kumvise. Bamubwire rero. Mbona witwara ukuntu ntazi ku mugabo wawe. Ndagira ngo wega super yawe. Buri bwo bwa nyuma njye tugiye tuvuga kuri bino bintu. Se? Nizere kuri kunyumva neza. Kurugutura amatwi yawe ubanze nyumva. Nese habaye iki? Nubwa mbere n'ubwa nyuma ngiye kubwira kuri bino bintu. Sinzanye kubona wicaye muri salo. Uza muri salo mpari n'umugabo wanjye. Icyo ni cyambere. Ikindi niba ushaka amahoro wava muri ugu kagenda hakiri kare. Nese nta muntu ujyangana nanjye. Buretse mbanze mvuge nta muntu ujyangana nanjye. Uzave muri urugo ugende cyangwa se ujye guma muri bino bikara. Singushaka no kukureba pe. Ngeza. Ibyo kirumvikana. Ise ikintu nigeze mukorera. Byibura kibi cyabaye gituma unyishyiramo nyine ibyo nyine no kubona gukunda. Singukunda pe. Sinshaka no kukubona no kukureba byenyine biransaza. None se bibaho yuko umuntu uva amaraso ufite inyama nk'izo mfite utangiye kuzana imigani kandi mu rugo rwanjye. Ndavuga nawe ukavuga ese? Ntabwo ariko biri gusa nyine nanjye ntabwo ndi igiti ku buryo wambwira byibura nkabura no kukubwira ukuntu ibintu bimeze. Ubutari nyine ndibaza uzashaka urugo rwawe uzajya kuvugira urugo n'urwanjye. Uri kumva? Kandi nabwo ngo icyaba cyiza wava mu rugo ukagenda. Kuko nta muntu ujyangana nanjye. Base ningenda uzumva utuje cyane ugenda n'ungu nakumva neza. Nibyo bizagushimisha. Ujya kuzana ibikapu byawe vire mu rugo ugende. Nibyo bizagushimisha. Cyane pe. Sinzajya kuvuga nawe kuri bino bintu. Ubwa mbere n'ubwa nyuma mbikubwiye. Erega ngo uri kutukana gicara hariya. Bicara hariya tuvugana. Tuvugana nawe waragize ukagenda nta soni. Urareka mbwira ikibazo. Ndakubaga kuri mabuje. Sibyo? Ariko wongeye kunkoraho ku rundi ruhande. Nakwereka burya umukozi cyari cyo n'agaciro ke. Abantu ujyangana nanjye n'undi yandi yazagenda. Sulia tabite. Bose narabigeze. Abayikeze. Ukuntu bimeze rero. Bose yabizi dukoranye igihe kinini.
kandi ndakeka nta kibazo nigeze ngirana nawe, ariko noneho aho bigeze ubu ngubu ndarambiwe. Bijyanye n'iki se? Boss, ikintu nshaka nje kugusezera kugira ngo byibura ubone amahoro. Nje kugusezera kugira ngo byibura ubone amahoro muri rugo hamwe n'umugore wawe. Uri kuvuga uje gusezera ko wabaye ikize? Nuko bimeze. Musezera bigenze gute habaye? Ariko se boss, mu by'ukuri hari ikintu najya nkora muri ubu. Urakora pe kandi turagushimira, ngenda gushimira no kubaha cyane, sibyo? None niba ntacyo ntakora, niba mba nakoresheje imbaraga zanjye zose, siyo mpfa kuva no muri uru rugo urabizi. Ariko nyine hari ibintu bidakwiye ntakwihanganira. Talia! Ngwino hano, uri kwambuka muri kino, ngwino hano. Banguka hano. Uvugisha ukuri. Ntabwo byakunda. Ngwino. Kandi ubwo nyine ngiye songera ibintu byanze biba byanze. Reka mubwize ukuri, sibyo? Mu bintu ukora byose umutwe wawe, sibyo? Uzunguza ubwonko. Uyu usonera uyu mukobwa umurebe, sibyo? Umurebe wirebe, sibyo? Nava nakagenda mujyane, sibyo? Musubiriremo, sibyo? Nava hano mujyane. Uramubona urebe ukuntu ameze, nava ngaha mujyane, sibyo? C'est fini. Afite ikibazo. Ushaka ufite ikibazo nazi.